Umva ukuri. Isi si ijuru. Ku isi naho ibintu bitagenda nk'uko ushaka. Yeremiya we yabivuze neza. Mu gice cya 12, murongo wa 12 yaravuze ngo kuri isi nta kizima kihafitiye amahoro. Upanga kunguka kandi winjiye mu gihembwe cyo guhomba. Wanika ushaka izuba rikaza rakayagirizo gateguriza imvura ikaze. Wiruka ku mahoro ugatakaza nayo wari ufite. Umubwiriza igice cya 9 murongo wa 11 we yabivuze neza. Ntabwo ari uburanga ruba wagize, ntabwo ari ubujiji, si n'ubushobozi buke, ibitagenze nk'uko ushaka ku isi ni ku isi imeze. Umva ukuri, isi si ijuru. Mu mubwiriza haranditse ngo. Nongeye kubona munsi y'ijuru, mbona yuko aho basiganwa, abanyambaraga atari bo basiga abandi. Kandi mu ntambara, intwara atari zo zitsinda. Ndetse abanyabwenge si bo babona ibyo kurya. N'abajijutse si bo bagira ubutunzi. N'abahanga si bo bafite igikundiro. Ahubwo ibihe nibigwirira umuntu biba kuri bose. Umva ukuri, iyi si ijuru. Naho ibintu bitagenda nk'uko ushaka. Erega si kuri tw'abantu gusa, n'Imana ntabwo byagenze uko ishaka. Ntimuzize ko n'abamarika bayinaniye babimburiwe na shefu wabo uwitwaga Lusifero mu ijuru akaba intambara akavuyo kagatangira. Nibyashe 12 muzahere ku murongo wa 7. Satani nawe ntiyayinogeye kandi yayobeje n'abandi. Byanditswe mu byahishuwe igice cya 12 umurongo wa 4 ngo umurizo w'icyo kiyoka ngukurura kimwe cya gatatu kinyenyerizo mu ijuru. Ntiwumva se ko yayobeje nabo batagatifu siko Imana yari yabipanze. Umva ukuri, isi niko imeze, ntabwo bigenda nk'uko ushaka. Ntibikakurushye ngo bikumarire igihe ubitindaho. Umugore wawe, umugabo wawe se, umwana wawe, umukozi, umuturanyi bashobora kukubera ikirumbo. Ndimuhuze, ni ku isi imeze. Isi bigenda uko udashaka. Umva ukuri, hari abavuga bati reka twihumurishe gushaka ubutunzi. Muzasoma mu migani igice cya 20 umurongo wa 21 ho haranditse ngo umwandu ubonekeye mu maguru mashya mwitangira ngo amaherezo nawo nuhira. Ubwo rero abantu bajya babushaka ntibubahire. Ahandi kandi handitse muri Bibiliya ngo haba ubwo bwiteye amababa bukigurukira. Si yo waboneshejwe n'amahugu muri Yeremiya igice cya 17 umurongo wa 11 umuntu wirundanyaho ubutunzi bw'amahugu ni nk'inkwari bundikira amagitateye. Ubwo butunzi buzamusiga agabanije kabiri iminsi yo kubaho kwe kandi hanyuma azaba umupfapfa. Ubwo bw'amahugu ubwo nta nubwo butera kabiri. Muzanabisoma no mu migani igice cya 21 umurongo n'uwa 6. Ndetse bo baravuze ngo buyoyoka nk'umwuka. Rero bana b'Imana nimwumve ukuri, isi ntabwo ari ijuru. Iyi si yacu naho ibintu bitagenda nk'uko ushaka. Inama rero ibyashuye kabiri umurongo n'uwa 10 uzajya ukiranuka uzageze ku gupfa. Bagutuka, bagukunda, bakuzambiriza, bagutunganiriza, uzajya ukiranuka uzageze ku gupfa. Uyu murongo wa Bibiliya urakaze. Ntabwo uyu murongo utubwira ngo uzakiranuke ugeze bagututse. Uyu murongo ntabwo uvuga ngo uzakiranuke ugeze bakwambuye. Uyu murongo ntabwo uvuga ngo uzakiranuke ugeze ubuze umugore cyangwa umugabo. Uyu murongo ntabwo uvuze ngo uzakiranuke ugeze inzara yateye cyangwa washonje. Ahubwo uyu murongo uravuze ngo uzatangira ukiranuka uzasoreze kugupfa. Umva ukuri, Abafilipi 4 umurongo wa 5. Ibyaba byiza, ineza yanyu imenywe n'abantu bose. Umva ukuri, isi si ijuru ntibikakuvuna umutima, ahubwo uziha Imana uzibere mu bwami bwayo. Umva ukuri.